bakunda njye mu mujyanama mwiza. Unaroye ku mubiri wawe ntago karaba nguke ntiwambara nk'abagore bafite abakereza garukereza kandi ubiye kandi ubisukura waruzi ko kuva ibungu yutwa kona ku munyaje skwata yano n'ijo bari ku myaka itanu tumara none abana mufitanye mwababye muri soso uvuze ngo abana batatu dufitanye nabakishije mu gutwi tandukanya kubyara no kurongora mvuze kurongora nawe mvuze no kubyara musisi wamfashe ku ngufu mutabyumvikanye mu munyine ubundi njye nta n'ikintu byari no kunywa ariko yahise ahitanyurira nta nubwo yabaye romantike basi abanza namureho njye muri muto aranyurira ndababara arangije araniyongeza yemenya ko ari ibintu byo kuvugira ntago mbanajwe nanaza ubwo se nijo namuze kugisha none se nasigisha sinakomeretse bigafashe ku ngufu kandi ese uko gufata ku ngufu bihanirwa hamwe se sheni muraburize oya none ngiye kuraburize yes bibiri kubusa oya rebe bibiri kubusa ameze nk'uko yinganda nk'uko irya make muraburize se mwameze nk'uraburize Mumeze nkuraburize. Oya rekira abamugereshekira ubwira. Mumeze nkuraburize icyo byo tarakanya n'iki? Urusara rwawe. Me, hasha no vuga ko nje. Ni cyo kwereka kuri uru. Wari nje nta kibazo. Avuze ko niyemera. Reba iryo jisho rimwe. Reba ijisho rimwe riho. Reba iryo jisho rimwe rebe nirindi. Reba n'umusatsi nkuko imeze nkuko irya make. Nkuko yinganda.